Cyane. Umva nkubwire wa mugore we. Uzongera aya macongo yawe. Uzongera. Uzongera. Ntabwo nzongera rwose, nimumujyane. Ayayayaya. Icupa niyo shumi yanjye nizera, nzakunywa wowe umuntu uzanga inzoga. Ha. Inzoga iraryoha rero, njyewe umuntu uzankura ku nzoga kereka Imana yonyine. Ntawe nabangamiye njyewe, ntashye iwanjye, ntashye iwanjye, nta muntu nabangamiye, ntawe rwose, ntawe nakozeho, ntashye iwanjye, nta muntu mbangamira mu buzima. Nanjye rero ntihazagira unyinjirira mu buzima. Nge ngeze iwanjye, ngeze iwanjye, hari uwo niyenje. Nzakunywa wa nzoga wanjye. Marigarita mugore nkunda, umunsi ndakwica rwose. Marigarita, uyu munsi ndakwica, uwanze kuza kunyura uwo munsi, wanze kuza kunyura rwose. Marigarita, ahaha, sha nawe ndakura bivu, ndagusubiza iwanyu niko. Marigarita, sha, uru rugo noneho yarugize urwe, yarugize urwe. Marigarita, ariko uyu mugore yaranshatse cyane, aramushatse niko wa mugore we. Ese Mana yanjye, ko numva nsakuriza abaturanyi? Marigarita, yamaye nkanyagazi uyu mugore wanjye koko we, si bwahangiza imbwa se igiye kurinda niko. Marigarita, Marigarita, ko hitabye mama, ukingura wakibura buryo, dore ko gisa wakintaziwe. Igihe nahamagariye ntabwo wumvaga twajya, waranshatse wakigoryi. Ariko ndebera, Mana nyagasani we, ubundi niwe uzajya uhora unywa inzoga kweri? Mba nkubwire wa mugore we, ahangaha ni iwanjye si iwawe. Naragushatse ntiwanshatse, niba waranshatse uzabihe. Ubona bya bishyimbo twejeje ni ukuri wabijyanye mu kabari? Eh? Njyewe ninjye wabihinze. Wabihinze se, wabihinze tutari kumwe cyangwa ntabwo twabifatanyije? Mu murima wandi wakuye iwawe. Ariko Mana nyagasani we, nk'ubu ngubu Mana kwa muzehe nicaye niho bahora we sinde batungana, Mana yanjye. Mba nkubwire. Ikizi. N'ibitari ibishyimbo nzabijyana, ahubwo n'inzugi izi ngizi ni njyewe wazishiriyeho, nazo nzazijyana. Vira iyo nzu, ihute mvira. Ngewe iki kigango ubundi ubu nzakinyira ubu ntakinkubi. Ngera ko mba nkubwire. Umbwira, umbwira. Hari igihe nzagukubita ifuni, urumva nkajya kwireka. Sha, Mana nyagasani. Ngera ko Ibishyimbo byose babijyanye mu kabari, reba nta n'isoni. Mba nabijyanye ariko nabikuye mu kwanjye, urumva? Nose ntabwo tuba twabihinganye? Umva nkubwire wa mugore, wajya ureka gukomeza kumvugisha. Ariko nkuvugisha ibiki? Ariko iki gicucu, Mana yanjye, wa mugore, reka nkubwire. Umbwira iki, umbwira iki? Ubundi waranshatse. Niwe banshatse. Kacishe make, kacishe make. Ucisha se make? Kacishe make. Ni ukuzajya utaha buri gihe wasinze. None se? Urambonera ra. Kandi ubu wasanga utanatetse. Nanatetse se ibyo wajyanye mu kabari? Nari guteka ibyo wajyanye mu kabari? Ntabwo watetse. None nari guteka ibyo wajyanye mu kabari? Ntabwo watetse. Ngo nari guteka ibyo wajyanye mu kabari se? Umva nkubwire. Umbwire, ariko umbwire iki? Umva nkubwire. Ariko abagore Cyangwa twararose. utatetse, cyangwa Ni utatetse. ukuzamwirwa mudukubita. Ubwo ugiye kubireba kandi ubwo gute ubundi se babijyanye mu kabari nkateka ibyo wakuye? Uyu munsi ntabwo ijyana, uyu munsi ntabwo ijyana. Reba igihe wamereye. Urafata andi mabere ya nyoko, urafata Reka wakira. Ntabwo ijyana. Yagusha. Uyu munsi ntabwo ijyana, uyu munsi ntabwo. Aha ngaha ni iwanjye, ntabwo ari iwawe. Iwawe se ntabwo twashaka? Umubwire. Ntabwo twashaka. Umva nkubwire. Uyu munsi ntabwo ijyana za ntabwo ibyo bishyimbo vuba ntabwo bijyana. Umva nkubwire wa mugore we. Waranshatse, wanshinze. Ubwo urabijyanye koko, ubwo urabijyanye. Reba igihe uriya mugabo yamereye ankubitagura ndetse reba ibyo yaba yaramereye. Buriya azi ko ari buze ubwenge wenyine. Ese ko ari buriya ari buze ubwenge wenyine? Niyo kunangiza uretse. Uriya mugabo igihe yatashye amaze kunkekera aho ajya kunywa agasinda akaza kankubita, reka nanjye njye kunyinyira ririya cupa ndimwe numva icyo yandusha. Urambona ubundi se akagukansi k'umukobwa wanjye ko karambere, ariko karambere, reka apfa kugenda hano igihe ahoze amaze kunkekera. Sha, karengetse kabisa. Baba barakitondeye. Kugira ngo se njyewe byeri sibaje kumbyimbisha indara, se kumbyimbisha inda wanza niya karwara ka kinyarwanda. Hano bano kugira akarwa ka kinyarwanda. Ntabwo. Ako n'aba bantu b'i Kigali tujya uzamura utyo, ntabwo tuba tukureba neza. Ugomba kuzamura. Serive. Ntabwo nkunda gusanya n'umuntu utamureba. Dushaka kurebana mu maso twa urabona wakira. Akariya kana se gasunikika. Njye ntabwo nanywera ahantu hateruye. Ukuntu mbona gufata akariro waba ufitemo nk'uduhuri. Ahubwo mu cyaro abantu baba baravuye. Karibu rwose, tubahe iki se kiriya? Nshaka akarwa ka kinyarwanda karimo. Muhe ka kandi kegeka. Akabwa karimo ka kinyarwanda, kameze neza. Kanze mwuzanire nawe. Kamecu. Mwuzanire akangana iki se? Reka nkuzanire nk'akaritiro. Litiro yanga ariko igura 1000. Niyo yaba ari Kaba 500 kameze nta neza. kibazo. Okay, sawa. Nubwo byaba ari 500, kugira ngo se twebwe ikibazo ni amafaranga. Ushobora no gutanga imibare 10 ukavuga ati njyewe nasigaye nsunikika. Ntabwo ureba ariko ureba abakonda n'abasitari. Nanjye kamaze n'iki cyakamwana. Icyo nzi cyo uragakunda rwose. Ubwo nimunkenera nyine murangira mumpamagare ntari. Nanjye kenda gushiramo ndaguhamagara. Okay, nta kibazo. Karengetse. Ntabwo wagabona umuntu w'inzobe wowe w'inzobe. Ako kantu karengetse. Ntabwo karashira amashara. Nukorera umuntu bajeyi. None se kutakanywa vuba sha? Umuntu yavuye i Kigali aba afite amafaranga, ariko tugomba kuribabaza. Rero baba baramenyereye inzagwa. Inzagwa. Naho ubundi se n'ubundi gashizemo. Cyeka kamwe ka kinyarwanda. Ubwira seriveri azana akandi n'ubundi. Serive anda hano nta shusho. Ngasesha mabwira azana akandi. Kwini! Kwi! Karame. Ngase gira vuba. Nkuzanira agakiza. Anase kadashize. Nkuzanire kuri ka kantu ukunda se. Mucoma yagize. Mu gikari ari kubitunganya. Kandi koko ngase byose birangirize ni. N'ubundi ko boss ahari. Nta brushette muyavunjemo inzoga. Oya. Ega we. Nge mwana naryo. Bavunjemo inzoga. Kangeza. Ubu kaba kangeza. Reka nkubwire we. Nge mwana naryo. Akanya urasinze. Ahubwo aka ndacyari mba nyikomeye. Ubu mba nyikomeye. Nawe yego rata kwi. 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 Yego kwi. Yewe Kanyesi kwe. Komera komera komera. Aho kundira gutyo urampara. Ntago nkuzi. Urampa. Komera komera ariko hakundi uransuhuza. Yihoreresha. Ese wampaye nkisomera mwa? Wavuka se bwo mbona mfite iki kintu. Ese muri icyo kintu wakiguriye ra? Oya ni nyoko wakiguriye. Aha, ko nkuzi kunywa inzoga zonyine za rutoki, iyo wayikuye wayiguriye. Maharazana nisomerewe. Ase kwini katazana mwa. Kwi. Oya. Kwi. Umva umbwire. Rero tubaye benshi. Naza n'uburushete 8 n'ibihano. Oya, reka kuvunda aho ngaho. Nawe turamuha. Se wumva ntaba nawe. Tonde. Ndamuvo turamusatura. Se niwe urayishyura. Oya. Maze rero abavumbyi turazirana. Aki. Hana zana nimwe. Ibi ntako babigutomera nka bya bindi wamenye. Ngozana. Sawa sha. Wenda nanjye tuzahura. Iriya ukuntu bayinywa. Zana nyine nyige kuyinywa. Zana nige kuyinywa. Babyigire mu ndanyo. Ha. Kandebe queen. Ese wayitse igihe ntuzi ugasanga ikirimo. Ntugaca bugera. Abantu Ndebe queen. Ntabwo babyemera. Oya. Ntabwo babyemera. Aka kanya basi. Mwana zana ngufashe ujye kumureba. Utangiye kuzuzugura. Ndebe queen nari. Nagudise. Mwambire nanjye nzanire se. Queen. Nabone queen ni umwana. Gira. Urushete umva. Urushete 8 n'ibirayi 8. N'ibirayi 8. Umubwira n'indi nzoga. Cyangwa hano mugira akabenzi. Mugira akabenzi hano. Umubwira azane n'indi nzoga. Inde? N'indi nzoga. Inde? Gusha Kanyesu. Kanyesu. Azane n'indi nzoga. Anazaranye isigarane. Queen we. Queen. Queen we. Avuga ko nabyara. Queen. Zanira akantu sha, zanira akantu banguka. Wowe wanyimye. Fata. Yesu mbwiye ngo nimfate. Nyamagare. Karame kiriya. Yewe nicanye n'umukire Queen we nanjye nzanira akantu. Muzanira agakiza. Cya kindi kibyibushye nyine kibanguka. Garagara. Ariko harimo akagwa kameze neza ka kandi ujya ukunda. Oya mpfa kuzana sindi kumwe n'umukire se. Muzanira amata. Bangutse banguka. Iyo yanywa amata. Umunota 0 umugezeho. Queen we ni amata. Akwagiritse Queen. Uhagara hejuru y'abantu. Queen. Wakicaye. Uranywa amata. Icara kwicira mu cyumba. Amata. Yego sha. Yewe we. Amanutse. Yewe. Ntumusore. Tonde. Umuntu rero waretse kunsambanyiriza ubwonko. Ese kugiye kubyikubira byose. Icara hasi. Toste gare. Wazanye mwa. Kariya kabari ndabona gashyushye, niko ngiye kunyweramo, ndabona umugabo wanjye ntawe uhari. Naho ubundi se Rukara, ngo ibyo ngibyo n'ubundi nawe ari umukara. Soranye se shaho gahambirwa. Kunywa ako gacupa gasenge. Akoze natugurane turebe. Inde? Tugurane. Nande? Ntawe hari undi uhetse se. Abwera komeza nk'umusazi wowe. Turiya mugore wanjye yicaye ko yabaye icyuki. Inde? Umugore wanjye yicaye. N'ubundi Ubwo uragiye Yego, rata. n'ubushurashuzi bwawe. Uyu ni wanjye. Ubushurashuzi ugira Ziba. ngo bazakwica wowe. Ziba. Do ndebe. Bazaguca izosi. Nase twakire uzane nazo. Arigarita nawe sikwambaye agakanzu gatura ntabwo mbimenyereye ko wabaye inzobe. Se muze Kanyeso, iyo ntebe murayikwirwa ahora. Ese birakureba? Wabwiye nkagutiza iyanjye. Iyi ryana iwanyu. Oya mwa nta mutima mubigira nk'uwawe. Icara. Ntagende gendera. Azende. Kwini we zana izo nyama kwi. Harimo n'inyama. Sha. Ukiri kundeba se Ambara amashashi. Wanyimye reka kiragenguye. Sinjyanywe bizima ibintu bisa weshe. Yaba wanayiguriye. Inyi do ngiye kukwereka amafaranga mfite, yankwereka ko wowe utanamvumba wanjye icucu. Ubwo urarenzwe sha. Ndamaze tugiye kurya inyama tureba marigari. Nzagusingiza. Ntago mbona ye, ntago mbona marigari. Karengetse we. Nawe se marigari sha, nari nkukumbuye pe. Muzehe yakubonye ko yagusigamo imvura wa mugabo. Nagize nti Gomez, uri kurengera, urimo urarengera kabwira ibyo bintu simeye ko ndabe na rimwe. Kwini we zanazoka Wowe baraguhitana dore aho nibereye. Izo nyama Ntuntabaze. Sunywa zoka ye, aranywa zoka ni zoka ye kugurira. Ntabwo zoka. Muhe nk'iyo wari uri kunywa ariko. Itonde we Rukara rwa Bishingwe, wenda kwiyama. Uvuga icyo ushaka. Uyu si umugore wanjye. Tasha. Mada. Baragukinduye wowe. Madamu waje gukora icyangaha wicaye hagati y'abagabo babiri. Ubwo ntabwo bufite koko. Ndebera utwo tuntu yambaranyishije unuma muyema uko mwana yanjye muzehe nicaye ntagendeye. Ndanze mubaye imbwa koko. Ndeba ibyo bintu, ndebera hagati y'abasore babiri wambaye ijipo y'imenura igera mu matako. Mbabarira uva muri abo bantu, ntabwo uva muri abo bantu. Mwana yanjye Iki muzehe. kirakomeye. Ubu koko reka nkubaze, kuki unkora ibi ngibi koko? Njyewe si igihe, reba igihe wamereye ubinkora. Ubu mbikoze rimwe none urirakaje. Hagati y'abagabo babiri koko. Ubu se njye nari nzi uri mu biki? Ntabwo nkusize mu rugo. Ubu koko nawe ubaye nka ba bandi bose njya mbona hano b'indaya, nawe ugiye kuba indaya, wahisemo kuba indaya. Akira muze. Umva nkubwire. Wewe baza pa. Rata. Bagusikishije izi nzoga izi ngizi izi. Umva madamu. Ko nta kamwe se wari wataha. Tugende nanjye ndakakugurira. Tugende rwose. Wamuzanye. Mada, kuki uri kunkora ibi ngibi koko? Njyewe ibyo wankoze ni gake. Koko wa mugore, njyewe reka nkubwire. Umva nkubwire. Gabanya amahane. Wa mugore ungeze ahantu sha. Kajya nawe. Gikubite. Kajya mangane nawe. Gikubite. Reka maze nkamaremo batayinywa. Hangana nawe. Umva nkubwire. Ubu ngiye kubakubita mwese. Ariko ikintu gisaza. Ngiye kubakubita mwese. Nima muyima. Nakubwiye. Vayo dutahe vuba. Muzehe, urashaka muzehe, abanyamahane, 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 muzehe, abanyamahane. Umva madaha, reka nkubwire dutahe. Dutahe. Yicarire. Reba igihe wampereye, urabona igihe wampereye. Ntabwo umukoraho, abanyamahane. Mva nkubwire madaha, reka nkubwire rero. Njyewe reka nkubwire. Ibi ntabwo nzabyemera. Urumva? Yewe w'amafaranga umufashe, sibyo? Oya, ngari mumujyane. Oya, ngari mumujyane, ngari mumujyane. Cyaje kuduteza. Umva, reka mbabwire. Reka mbabwire ngari mumujyane rwose. Tetetane. Mumujyane. Yewe sha. Ngari mumujyane ariko ntabwo nta kibazo sha. Epiriya mu rutoki. Oya, ni mumujyane, ni mumujyane, nabyemeye. Nabyemeye, ni mumujyane. Nabyemeye. Mumujyane. Mumujyane. Bazi mumbabarire mumujyane. Shakira igiti. Shakira igiti. Mumbabarire mumujyane, mumujyane. Uzongera. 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 Aya macogo yawe. Uzongera. Uzongera. Uzongera sha. Oya, ntabwo nzongera rwose, ni mumujyane. Uzongera. Kabwera bwe. Uzongere sha. Tu. Umuntu aba yashoye. Umuntu aba yashoye. Uzongere. Ukaza ibintu by'iminwa. Ngo uri umusaza. Uhuye n'abasore sha. Ubwo jya guteka sha. Ubona nsuzugurwa bingana gutya koko, ndi umuntu w'umugabo wiyubashye sha? Umugore wanjye aranshwijuguje pe. Ubona nsuzugurwa koko? Ako muzendice koko, mbega agasuzuguro! Ah, ariko reka numve ninjye wabyiteye. Ndeza utuntu nkajyana ku isoko, nakeza udushyimbo nkadutwara. Ese uwo mugore wanjye wazampa icyubahiro gute? Rwishigisha ararushoma koko. Mada, ni njyewe kibazo pe, ndabibonye, ni njye kibazo. Nakagombye kuba narahindutse kera. Mada, ndagukunda cyane, ntabwo nshaka ko ibi byongera kuba pe. Ibyo nabonye ni agahomamunwa, ni ukuri pe. Mana yanjye koko, cyane ntabwo nzongera. Ni wese mada, igira hino rwose pe. Urambwira iki? Urambwira iki ko nanjye uvuga ko Ndabera icyo ukuntu wabaye n'imvura icyo wandushije. N'imvura yakunyagiye. Imvura yaguye. Ega madamu wanjye, none se bane disi to imvura yakunyagiye, mugore mwiza. Va va. Mugore mwiza, imvura yakunyagiye. Umva nkubwire, umbabarire ku makosa yose nagukoreye, urumva? Umbabarire, nahindutse. Ko ubonye byagenze gutya, na nyine ngiye kunywa agacupa. Aya. Nibwo ukoze imbabazi? Nahindutse, ubu nabaye umwana mwiza, ntabwo nzongera kunywa inzoga, nta nubwo nzongera kukubabaza pe, ubu nahindutse. Koko se? Rwose nahindutse, mwigira ikibazo, ubu ngubu nabaye umuntu muzima, ntabwo nzongera kunywa inzoga. Ntabwo uzongera no gusahura ibishyimbo? Ntabwo nzongera pe. Igira n'umugore nkunda, ubu nahindutse pe. Erega uzi n'ikindi? Natetse, nagutekeye, ngwino hino.